Nango muri rusange muri bihe bya COVID urabona ko harimo ibintu byinshi bivanze. Ko kuba ikintu yahagarara hari ibintu byinshi bigenda bihindagurika n'ibintu byinshi bigenda bivuga kubera ko abantu ngirango no kudahura kenshi no kutabona ibintu batabona umwanya wo kumva neza. Ariko muri rusange ubu icy'abantu bariho ni ukwitegura, gukomeza kwitegura kugira ngo igihe nikiboneka kugira ngo umupira w'amaguru utangire gushyirwa mu bikorwa, abantu babe biteguye mu buryo butandukanye. Nzi ko muri rusange umupira w'amaguru wagizweho ingaruka na COVID, uko murabizi ko na shampiyona twayeho ndetse itarangiye. Ibyo bikazanamo n'ibibazo byinshi byo kumva birabaje, ariko ariko byinshi twagiye tubikemura mu buryo tubyumva n'uburyo bitateza ingaruka nyinshi n'uburyo byafasha abanyamuryango muri rusange. Hari aho usanga rero bamwe hari ibyo batishimira, ariko iyo situasiyo imeze gutya, iyo turi mu bihe bimeze gutya, nta muntu, abantu bose ntibanogerwa n'ibintu uko biri, kuko buri cyemezo bigira icyo bigiraho ingaruka nziza kuri bamwe cyangwa benshi, kuko benshi umuntu aba bikora kugira ngo bigire icyo biramira kuri muri rusange. Ariko hari aho bishobora kugiraho ingaruka zitabashimisha, ugasanga ni nko kubyita ngo ni ukurengana, ariko mu by'ukuri ni ingaruka ziba ziturutse kuri situasiyo, kandi ibintu byose ntiwabireka ngo kuko umuntu akifuza niko kiri bugende. Muri rusange rero ibyo birateza ibibazo bimwe na bimwe umuntu ugomba gukurikiranira hafi, ugomba kugerageza gusobanura kure bishakira igisubizo, ibishobotse bigakemuka, bidashobotse biba birenze ubushobozi bw'umuntu cyangwa ubwa federasiyo, ubwo ubirekera gutyo ukajya imbere. Muri rusange rero ibibazo turi mu rungu harimo tuba dukorana n'abandi dukorana ari CAF ari FIFA, hari ibyo badufashamo, hari ibyo tubasaba, uko bigenda biza niko bigenda bidufasha gukemura n'ibyo tugira kugira ngo mu minsi yize mwumvaga n'iby'amafaranga bavuga bigufashishwa ngira ngo yaje no mu byiciro bibiri. Hari ayasanzwe yari ahari bavuga bati turayabaha muri kondisiyo zidasanzwe, ariko nayasanzwe hari n'ubundi yari asanzwe agenewe kuzatangwa ku gihe runaka, ariko bakayatanga imbere yabo. Hari ayandi yaje ari ayogufasha taragenwe FIFA yagennye, ariko umupira muri rusange ari uw'abagore muri rusange ngo nayo agomba kugenwa akajya mu nzira agomba kujyamo, nayo hari ibigenda biyakurwaho usanga ari byo bivugwa cyane mu maradiyo. Mbese ubundi ho ndagaruka ku byo umuntu aba yumva hirya no hino, kuko nibyo biba byateje ibindi bibazo. Bivuga ngo rero uburyo twakemuyemo kurangiza shampiyona n'uburyo twitegura kuzatangira indi, uburyo ibyo dufite bigomba guhangana n'ingaruka za coronavirus bigomba gucungwa, nibyo bintu byinshi ubona turimo. Ahandi tukaba dutegereje muri rusange, urabona ko ibihe bidasanzwe haragenda hafatwa imyanzuro itandukanye, ibifungurwa buhoro buhoro. Muri rusange rero ngira ngo urabibona ko iby'umupira w'amaguru ku bibuga nta ngamba zirafatwa. Hari igihe minisiteri yari yaravuze ko igihe byatangira, ariko ureba uko ibintu bigenda bihindagurika, ibintu bishobora kujya kure nk'uko bishobora guhinduka. No muri iki gihe urumva ko icyizere iyo ubona iyo bitangiye no mu masoko kuri ugasanga birivaze n'ahantu hahurira abantu benshi uhita utekereza uti ariko noneho iyo uvuze ku bibuga byagenda bite, aho posibiliti ibishoboka ni uko hari aho ho wabikora hafunze, ariko ibyo ari byose bigenda biba ahandi bigira ingaruka no ku myiteguro y'ibindi. Bisobanuye ko rero ko tubibona icyo dukunze ubu turategereje abantu bakomeza bitegurira aho tuzatangira umupira w'amaguru, kubera ko niyo gahunda yacu, nibyo tuba turimo nka federasiyo ya football. Amagambo make muri rusange ni umuntu situasiyo yahugeze ubu irabangamye muri byinshi, isaba kwicara umuntu agatekereza ugashishoza ukumva ibitandukanye ukagenda urebe ko bihuza, kugira ngo nibura nitugere igihe cyo gufungurirwa abantu bose bazabe bari muri
cyo nakwita muri mundo ari bigoye kuvuga mu kinyarwanda ba muri ntuze kugira ngo batangire nibura imikino y'umupira w'amaguru muri rusange rero umupira w'amaguru warahungabanye cyane ntabwo ari naho ariko ngo tugendera nkuko bavuga n'ubuzima mbere kimwe n'ikimwe cya kabiri nkuko bigendera ku bushishozi bw'ubuyobozi bw'igihugu no kureba ubuzima bw'abaturage uko bumeze niyo tugomba kubifata tugakomeza tugakurikirana aho bizakundira tugatangira gukina ariko hagati aho nyine urumva ntureka gukora ibyangombwa muri iyi gihe kugira ngo urebe uko bizatangira bimeze neza numva aricyo navuga muri rusange coronavirus yaradutunguye ariko hari ibindi nabyo dukwiye kwemera ko iyo uba wariteguye neza bitari kuba bigenda gutyo kuko nubwo coronavirus aho yaje hari aho yasanze abantu bo barateganije ngo bavuga bati ibi bihe bimeze gutya twakwitwara dutya kugira ngo hari ingero nk'iz'abaturanyi Kenya n'ahandi wasangaga ibyo barabiteganije mu mategeko ikigaragara rero ni uko twebwe wagira ngo twari twarafashe ibintu uko biri bisanzwe kumva ko wagira ngo bizahura bimeze neza ni ukuvuga ngo isomo twavanyemo iyo abantu baba bariteguye ku bintu byose mu mategeko ajyanye n'ibintu uko bigomba kuba bimeze asobanura ibintu muri rusange no mu bihe bidasanzwe iyo amategeko ahari ameze neza asobanura ibintu byose ibi bintu byose duhura nabyo ntabwo tuba dufite bisobanuye ko isomo rero abantu dukuramo ni uko uriya kudahora witeguye ni ikibazo gikomeye iyo bikugwiririye ubwo naho abantu batangira kwitana ba mwana bamwe bavuga bati byari bikwiye kugenda gutya byari bigenda gutya ariko iyo biteganijwe neza mu mategeko biba ari ibyo muba mwarabiteganije umuryango wa Ferwafa muri rusange abantu bakwiye kubikuramo isomo ko tugomba gukora ibintu noneho bitazatuma twongera guhura n'ibibazo nk'ibyo yuko ni isomo rikomeye ni isomo rikomeye ariko ikigaragara ni uko biba bihari bireba muri rusange ariko abo bivuna n'abo bigonga cyane ni abafata ibyemezo muri icyo gihe ubuyobozi buba byemera gufata ibyemezo ko nta kundi wabigenza ariko rero ni isomo rikomeye twavanyemo mvuga ko mu rwego rw'amategeko dukwiye kureba uko dukora ibishoboka tukaba dufite amategeko yuzuye amategeko ateganya ibintu bitandukanye amategeko anonosoye kugira ngo nibura kuko hari ibigenda bihindagurika umupira w'amaguru birahindagurika cyane ariko nibura ugahindagura ufite iby'ibanze kuko bigenda bihindagura birumvikana iyo ni isomo byatugaragariye ko nta makosa twakoze kutitegura cyane cyane mu rwego rw'amategeko ko buri gihe amategeko iyo adahari umwese aba yumva ko uburenganzira bwe uko abitekereza ari byo bikwiye kuba nk'itegeko bisobanuye ko rero ibyo biragira ingaruka nyinshi biragira ingaruka nyinshi ku banyamuryango biragira ingaruka nyinshi ku mikorere ya federasiyo so ni nabyo biteza uburemere bwinshi mu bibazo tugenda duhura nabyo kumva ko rero kudahora witeguye mu rwego rw'amategeko ni ikintu gikomeye ibijyanye n'ubukungu nabyo ni kimwe kugira ngo umuntu yanabiheraho kugira ngo noneho umuntu agatanga ni nk'ubutumwa kuvuga ngo abantu noneho bakwiye kumva bati buriya ibyo twajyaga tujyamo turi mu bihe bisanzwe ubu niho bigiye kutwibutsa ko kutizigamiriza kutagira kutiteganiriza ari ikibazo gikomeye kuko nk'ubundi nk'abanyamuryango uretse na federasiyo ubwayo buriya ntushobora kubaho uvuga ngo uri ikipe ikomeye cyangwa yoroshye uko yabimeze kose udafite ikindi kintu kizakugoboka mu gihe uzaba uhuye n'ikibazo ni ibintu byoroshye ni nk'uko bikombara n'ubuzima bwacu bw'abanyarwanda bwa buri munsi kubigereranya n'ubuzima bwa buri munsi iyo uhuye n'ikibazo utariteganyirije buri gihe urahungabana cyane kurusha uwo ufite icyo yiteganyirije kinashoboka nk'urugero ufashe iyi federasiyo yacu abantu baricara bakumva ko federasiyo ariyo wagira ngo izatunga abanyamuryango ubundi ngira ngo urabizi mu mategeko
abanyamuryango ubundi ni bakwiye kuba babanza bagaheraho bakagira gute bagatanga ibyangombwa kugira ngo federasiyo igiraho ihera kuko imisanzu y'abanyamuryango ubundi muri federasiyo niyo igira icyo abantu baheraho iyo misanzu iyo yabonetse federasiyo nayo ifite ayandi ishobora kwinjiza ifite nabo n'abayifasha ni ukuvuga ngo dufite abasonyerabikorwa aribo CAF na FIFA cyangwa cyane cyane ariko na federasiyo ikaba igomba kuba yagashatse aho ikura izindi nyungu ubwo rero ugiye kureba nka federasiyo yacu muri iki gihe coronavirus yaje tumaze igihe na mbere hose usanga ahubwo kubona abanyamuryango baragiye mu nzira zo kugaragaza ko wagira ngo federasiyo niyo igomba kugira gute gutunga abanyamuryango ariko gutunga abanyamuryango ukabatungishije ibyo bashyizemo kugira ngo n'ibibazo dufite nk'ubu iyo ufata bije ya federasiyo ku mafaranga twinjiza ari kubivuga uko binjiza kubivuga kujanisha ayo baha federasiyo iyo baze nta kiba ngira ngo uburyo amakipe yinjiza murabizi nayo bavana abanyamuryango ibyo bakotiza ayo batanga bishyura kwiyandikisha imisanzu yayo bagomba gutanga ubwiye kuyabara sinzi ko nuko babikoze ku mwaka hari na miliyoni eshanu zirimo ni ukuvuga ngo tubaho ku mfashanyo gusa kubaho ku mfashanyo ya CAF na FIFA amafaranga menshi adutunze ni aya CAF na FIFA miliyoni y'amadolari baduha hari miliyoni y'amadolari baduha buri mwaka ubundi niyo avamwo ayo bita ibihumbi magana atanu y'imikoreshereze administration n'ibindi ibyo bihumbi magana atanu nibyo batanga nta komisiyo bashyizeho hari ibindi bihumbi magana atanu baduha mu gihembwe cya kabiri cy'umwaka ayo ni nk'ayo gufasha kugira gute kunganira ibyo tuba dukora ibihumbi magana atanu baduha birimo ibyiciro cumi sinaba mbifata mu mutwe byose ariko hari ibyo bashyiraho kubera ko ufite shampiyona ikora ikinwa ihoraho ibihumbi mirongo itanu ufite ekipe nasiyonale y'abagore ikina imikino ni ibihumbi mirongo itanu uba ufite shampiyona y'abana n'amakompetisiyo z'abana bigenda uba ufite tete n'ukora byose sinabyibuka mu mutwe ariko ikigo cyose kiba gifite izina ryacyo ibyo ni ukuvuga ngo bayaguha muri icyo gihembwe kubera ko ni ukunganira ibyo wagakwiye kuba ukora bisobanuye ko iyo utariho ubikora udafite imuze imari yo kubikora ubundi ayo yari ntukwiye kuyabona niyo mpamvu ko ayo rero y'icyiciro cya kabiri n'icyiciro cya mbere urumva niyo dukoresha muri administration ya federasiyo yahemba abakozi niyo ubona twishyura twakoresheje inama sitingi arawensi z'abanyamuryango mishiyo byose nk'uko badutunze ijana ku ijana ayo ya kabiri ni ukuvuga ngo noneho nk'uko badutunze ijana ku ijana ibyo turiho dukora izo shampiyona irahari shampiyona igomba kuhaba kubera ko amakipe agomba kuba ahari kandi buri kipe igomba kuba yifashije ibyo bihumbi magana atanu rero bya kabiri iyo nakubwiraga barayaguha ukagomba kuzatanga raporo hari n'amasezerano tunasinyana icyo bita buri mwaka aya azakora ibi ni ukuvuga iyo bakoze evaluwasiyo nk'uyu mwaka nko mu mikino y'abana bagasanga ntibayikoze mu mezi atandatu nk'uko biteganya muri ayo masezerano umwaka ukurikiyeho ntibayaguha ni ukuvuga biba bigaragaza ko ya cya cyiciro utagifite ntacyo gikoraho iyo babona nta porogaramu z'abana ukora nta deteni ubundi baravuga bati n'ubundi nta deteni ufite ngo nayo ntayo tuzaguha ku buryo nko simbyibuka neza ko byinshi ko muri uyu mwaka hariho abagera ku bihumbi ijana batari kuduha kubera ko hari ibyo tutujuje kubera ko tutaba twarabiteganije kubera ko nta bije yabyo tuba dufite ayo mafaranga rero abantu benshi bayibeshyaho hari n'igihe abantu banayenterepuretaho nabi bagatangira kumva ko ugira ngo ya FIFA niyo akwiye gukoreshwa
ahubwo twega akabare dushaka aya yunganira kandi ahubwo yo aya FIFA baduha nayafasha kunganira ibyo umukora iyo utagikoze mwaka utaha ntitukiguha iyo utabikora ni ukuvuga ngo ntuyabona iyo ni miliyoni imwe baduha buri mwaka hari ayandi rero baduha y'iterambere ry'umupira nibyo bita FIFA Forward bayagenda ku myaka ine mbese ugiye kubireba ni nk'uko yabahura na manda ya perezida wa FIFA buri myaka ine bakakugenera ibihumbi 500 agomba kujya mu iterambere ry'umupira w'amaguru ni ukuvuga ngo ufite igikorwa ukorwa buri gukora buri mwaka kijyanye n'ayo mafaranga kugira ngo ariko iyo ubishoboye ugakora umushinga umwe ushobora kujya guhererana ay'imyaka ine ni ukuvuga ngo ay'imyaka ine yanjye ushaka kuyakoresha ibi bashobora kujya guhererana imwe ugakora uwo mushinga ariko nabyo birasaba ko wa mushinga uba wawize ukawutanga bakareba niba wujuje ibyangombwa niba nta bibazo bindi bizazana nibyo nakubwiraga mu gihe icyemezo gifashwe n'inteko rusange iheruka mu bwa 12 niho twavuze turere aho tugomba gukorera ni kubishyira ariko haza n'ikindi gitekerezo ko tuvuga ko tugifite umwanya ariko kuki tutafatanya nicyo turiho dutekerezaho ariko byavuga akanya turiho dukora inyigo y'ikibuga ubu turiho kukangaje mu injeniyeri wacu watangiye uburyo bwo gutangira kugira ngo nibura turebe ikibuga twakubaka n'igiciro cyacyo ariko hagati y'ibyo dushaka gukora no kugira ngo twumvikane n'abandi twagira twafatanye ibikorwa kugira ngo turebe niba tutakongera n'ibibuga bavuga ni urugero ushobora kuba ufite ahantu hari ikibuga hari ahantu ushobora gukorera iterambere ry'umupira w'abana ugasanga hari n'ikipe yacu y'icyiciro cya mbere cyangwa icya kabiri ihakinira hari icyo kibuga ni icy'akarere ni urugero kirahari igisigaye ni ukuvuga ngo ni ukubakamo ikibuga cyangwa noneho tukanumvikana n'akarere niba mwe mushaka kuvugurura ikibuga cyanyu twafatanije kuri 55% cyangwa 40% noneho tukubaka ikibuga kimwe muri icyo gihe dushobora kuzavanamo ibibuga birenze 4 nibyo tuvuga ngo muri aya mezi ahangaha nibyo dushaka gukora kugira ngo twumve ibishoboka n'ibinanirano tuzashaka ahantu hane dukora ibyo 4 ariko dushoboye kumvikana n'abafatanyabikorwa dushobora gukoramo hagati ya 6-8 niyo gahunda dufite kubera ko icyemezo cyafashwe ubwo hasigaye kuzagenda hariho ni ukuzareba ahari inyungu rusange hegereye abanyamuryango hashobora gukoreshwa mu iterambere hagakoreshwa no muri za kompetisiyo nayo nicyo tugomba kuyakoresha urumva ibyo byajya dusobanura rero amafaranga nyine yo gufashwa na FIFA ubu wakwibaza uti noneho muri ibyo byose uruhare rwanyu ni uruhe twebwe noneho mwebwe ni amafaranga FIFA Forward ubundi mwebwe icyo mwari mufite muteganya ni iki ubwo biragaruka bikatugarura kuri cya kibazo cya mbere ariko turi federasiyo iteye ite nimba uhagarariye kugufashwa gusa ukaba nta ruhare na rumwe rwawe ufite ibyo bisobanuye iki ni uko utateganije inama twagiye muri Maroc ubundi ntabwo yari iya Maroc yadutumiyemo yari inama ya FIFA ifatanyije na CAF nayo yari kureba nyine inoze ibikorwa remezo birebana na football kuko muri CAF na FIFA bafite uwo mushinga no kuvuga ngo ibikorwa remezo bigomba kumera bite hari umushinga uhari wo kugira ngo barebe ko ibibuga byaba byinshi hirya no hino bishingiye kuri ubwo bufatanye bwa CAF na FIFA kugira ngo rero no kureba ibyo bikorwa remezo byakorwa bite bayishyize muri Maroc rero kuko hari centre bububatse igaragara centre igaragara irimo ihoteli y'icyiciro cya mbere ya D1 ikoreramo lokale bagenda bashyiramo n'izindi under 20 aho bashobora kurara under 17 aho hantu hakaba harimo n'ibibuga bigera ku icumi mbese ni centre yuzuye ushobora gukoreramo ibishoboka byose twagiyemo kugira ngo tuharebe batwereke iby'ibindi bihugu bishobora gukora n'aho abantu babera urugero
urumva ni centre yubatswe n'umwami wa Maroc mu rugo rwego rwo guteza imbere umupira w'amaguru. Ariko iyo ugiye muri ibyo nabyo ntuburiraho kureba ibindi, ubwo ni ibyo byacu na Maroc twongeye tubiganiraho na perezida wa Maroc kugira ngo turebe uko icyo kibazo cyarangira. Ngira ngo ni naho twavuye dusa n'ababyumvikanye mu jumari tubivuganyeho na FIFA ko nabo twahuriyeyo, bituma gikemuka muri ubu buryo aho tugeze. Ariko twanaganiriyeho no ku kindi, hari ibibuga bari baratwemereye bibiri. Ibyo bibuga nabyo bibiri bari baratwemereye, na nyuma ngira ngo mu mwaka ushize mu mpera z'umwaka twari twanabisubukuye nabyo. Bavuga ko bagiye kubikora, baravuga batari ko turahera kuri kimwe, duhamagara badizinya na kampani igomba kucyubaka ko bo sisitemu bakoreramo, ni ukuvuga ngo bashaka kampani y'iwabo akaba ari iza kubyubaka hano. Baduhuza nabo n'abatekinisiye bacu bavugana nabo, ariko bigize bityo byageze mu kwa mbere nabyo biraceceka. Na wa wundi baduhaye bazaza kubyubaka twamuhamagara natwitabe, ubu nabyo turiho turaganira nabo twongere ko turebe uko nabyo byakongere bigakomeza. Urumva hari ibintu byinshi iyo bigitangira ubona byihuta, ariko hari aho bigera ukagenda ubona bigenda bigira bityo. N'ibindi bufatanye twari dufitanye nk'uko mwabibazaga, ni ukuvuga ngo n'ibyo kwigisha abantu, kuvura abantu no kuvura nabyo ntibyigeze bihagarara kuko amasezerano aracyahari. Ariko ngira ngo nk'ibyo kuvura bishobora kuba nta kesi zigaragara zo kujyanayo twavuga muri iki gihe twaba twarahuye nazo, ku buryo n'ababisabaho kugira ngo bajye yumva n'aba bavunikiye mu mupira w'amaguru muri shampiyona birigireho mu masezerano kugira ngo nta kesi zigeze zibaho, ubwabyo kudakora cyane n'ibindi. Urumva hariyo buriya hari igihe ibintu biba byihuta, ariko ingaruka zindi zaza nk'unyima ukuntu bigenda buhoro ntumenye impamvu. Ariko ibintu byo mu masezerano arahari, kuvuga ngo byarahagaze ntabwo ari byo.